nawe wakira mwene data waturutse muri Amerika, imana ikaba imushoboje ikamugereza hagati muri twe. Nkuko yavuze koko ni urugendo rurerure, ariko turayishimiye, yamurinze natwe ikaturinda, izina ryayo rihabwe icyubahiro. Burya yaje ari hamwe na mama we uba muri Nkamira, nawe arahaguruka tukamwakira mu izina Yesu Kristo. Burya mushiki wacu nawe turakwakiriye mu izina Yesu Kristo. Dushimiye Imana cyane ikomeje kuba ku ruhande rwacu, atari uko turi beza cyangwa tukiranuka, ahubwo ibidukorera bw'urukundo rwinshi yadukunze. Iyo rero yadukunze itari twebwe tuyikunze, izina ryayo ihabwa icyubahiro. Icyo tuyishimira ni kimwe, ni uko yadukunze kugira ngo itugire umugeni wayo. Idukunda gutyo gusa byari kuba ari ibisanzwe by'abandi bakunda, ariko twebwe yadukunze urukundo rurenze uko twebwe tubitekereza. Iyo rero yabidukoreye turayishimiye mu izina Yesu Kristo. Nk'uko Patrice yabivuze kwa mbere y'iminsi irindwi twari turi ahantu heza. Se na abunga.